twongeye kubasuhuza turabaramukije tubahaye mwiriweho bitewe n'ahantu mugiye muherereye bakunze Umuranga Family TV muri kumwe nanjye Kwizera nkuko bisanzwe twongeye kugirirwa umugisha wo kuba turi kumwe n'umukobwa mwiza cyane ngewe akiza bwa mbere natangiye nibaza yuko yenda aje gushaka umukunzi ariko nza kumenya ko afite inshuti nyinshi zimugeraho haba iziwe cyangwa bamugeraho abafite inshuti ziwe azi neza ahagazeho yatangamo ipase ni ipase cyangwa urabaranga ndabaranga mbabera umuranga yagize ngo batangamo ipase ibushize ngira ngo babidusobanuriyeho rero ndatekereza ko utakiri umushyitsi ntabwo ndi umushyitsi ndi umusangwa mu rugo okay twagira ngo abantu wenda bakubonyeho bwa mbere cyangwa se abatakwibuka ubibwire witwa nde amazina yawe nayahe amazina yanjye nitwa Uwineza Damax ni umwe mu bagize Umuranga Family by'umwihariko nkaba umuranga wa bamwe mu bangana akaba ari nacyo gikorwa cyanzinduye kare kare ya Rubika nakoze urugendo rurerure ndavuye kure kugira ngo nigerere ku Umuranga Family TV Damas watubwira umuntu duhishiye aka kanya ni muntu ki umuntu mbahishiye aka kanya amazina ye yitwa Umurerwa Clarisse ni umukobwa mwiza cyane ufite uburebure bungana na metero na santimetero 50 ku biro bye 90 arumva ni umuntu ushyitse inzobe nyinshi ruti yanjye ugira umutima mwiza urugwiro kandi uzi kubana warezwe ufite indangagaciro ni n'umukristo yego utubwiye ko afite imyaka 29 akaba afite ibiro 90 ni umukobwa w'igikara ni umukobwa w'inzobe ni umukobwa umeze ute ngira ngo nabivuze ni umukobwa w'inzobe afite inzobe ruti yanjye okay ikindi kibazo nifuza kuba nakubaza ni muntu ki yarize amashuri ye ntabwo yabashije kwiga menshi cyane kubera impamvu z'ubuzima yagarukiye mu mwaka wa 5 w'amashuri abanza akazi akora arashakisha ntabwo ajya yicara aruka amasaha y'ijoro gusa akazi kose abonye aragakora murakoze cyane kuri umurerwa ndacyamufiteho utubazo tumwe na tumwe kandi ndetse n'abadukurikiye bashobora kuba bafite ese umurerwa ni umuntu wifuza kuba yakubaka urugo ryari umurerwa yifuza kubaka urugo byibura aramutse abonye umukunzi nk'uyu munsi umuntu batangirana urugendo rw'urukundo bya hejuru amezi 6 arahagije kuba yarangije gufata icyemezo cyo kuba babana ko yaba amaze kumenya birambuye cyane uwo mukunzi aramutse amuhawe n'Umuranga Family okay yaba afitemo icyizere urabizi ntabwo tujya turanga rwose abakobwa yego batameze neza ntabwo tujya dutanga abasore batameze neza ntabwo tujya duhuza abantu batafashe inyigisho z'Umuranga cyangwa se wenda bataganirijwe n'Umuranga birambuye biragoye ko ihene n'intama byabyarana Damas ese uwo mukobwa muziranye igihe kingana iki hashize umwaka tumenyanye urumva ko muzi kandi no mu buzima busanzwe urumva twagiye tuhura hari ibyo nzi njye nimenyeye ntabibyiwe niyo mpamvu natinyutse no kuba naza kumuranga okay mu bintu bimwe na bimwe wagiye wimenyera biri kuri we umugabo yamwifuzamo ni ibi ahagaze ati azi kwita ku bantu nicyo kintu nakunze ni wa muntu uzi kwakira abashyitsi urabona hari ukuntu ushaka nk'umugore ugasanga ntazi kwakira abashyitsi ku buryo no muri famiye z'umugabo banaza bakicuza impamvu yashatse uwo mugore we rero umuntu uwo ari we wese azi kumwakira biba umuntu uzi ukeneye ubufasha ko akunda abantu baba batembera baza bashaka icyo kunywa nk'amazi bikomereza ni umuntu ugira umutima mwiza
ariko nimvuga ngo ni umuntu utanga ubufasha, hari ubufasha dutanga, ubufasha bubi ntago butanga, ntago agira ubuntu ngo atize n'urugi, ntago rwose urugi arutize. Ni wa muntu ufite ukuntu nyine yihariye, hari ukuntu usuza umuntu wabona ukuntu akwakiriye ugahita ubibona ko ari nka serivisi y'ibanze y'ubuzima byibura umushaka yahita yiguha. Mu maso hiwe hahora hakeye kandi ni umuntu ugira imbabazi hafi, ufite n'umuco. araba atari wa umuntu yaririmbira ngo indirimbo ya Kamishi ngo ugire ubuntu butiza urugi barandahiye. Ntabwo ari we pe, cyane ko no mu by'ibanze yambwiye ku mugabo yifuza rwose uhita wumva ko ntabwo azamutizaho, ntabyo gutiza, ntabyo urugi mbese ni wa muntu. ariko ashobora kumutiza akinjira, yamara kwinjira ejo n'ejo bundi n'ubundi aba yamwizeye. Oya kwizeye ni seriye birenze, kuko yambwiye ati ngewe ntuse ubwo agaseke karacyapfundikiye. ntabwo gapfundikiye, nawe urabizi. ntuse ubwo araramira iki, kuki umuhungu yizeye, kuki batagira uko bigenza mbere yo impamvu kubana. bivuze ko kadapfundikiye, turabizi neza ahantu umwana aca, afite n'umwana deja, inzira umwana abonekamo zirazwi. Musore tutakubeshya ngo karacyapfundikiye, ejo kumva ngo afite umwana umuranga twaba tukubeshye. Ntabwo gapfundikiye, ariko nanone ntabwo ari ibintu yagize ingeso. Uwo mwana n'umwana yabyaranye n'umu ex we yaje kugira ikibazo runaka, biba ngombwa ko badakomezanya. Bivuze ngo ntabwo ibintu byamubayeho, ntabwo ni par accident, ntabwo ari ibintu yagize ingeso uburyo wavuga ngo atize urugi. umwana afite imyaka ingahe? Ari hagati y'imyaka 9 na 11. 9, 11, arakuze. Iki ni cyo gihe cyo kugira ngo rero basore hano ku Maranga Family TV, uwo mukobwa rwose tube twamuhoza amarira, si byo se? Nawe kandi yakoze kutugirira icyizere. Ese defo umuziho uwo mukobwa nawe ubwe ashobora kuba yanakwibwiriye, zishobora gutuma atubaka urugo? kuko nta muntu utazigira, kuko akenshi urugo rubaho kubwo kwihangana. Defo umuziho ni yihe? Defo numvishe navuga ko nafata nka defo, ariko wenda ni imyemerere yiwe kuri we. Numvisha mbwira ko umusore ashaka atagomba kuba asengera mu bisilamu cyangwa abayehova. Mu yandi magambo kuri njye mbifata nka defo, kuko urumva ajogoye amadini. Yego, ako ni akadefu nabonye. Bivuze ngo niba waba umukunda akajana uri umwisilamu ntacyo mwavugana, uri umuyehova ntacyo mwavugana. Ako kantu nagafashe nka defu, navuga ko ari nk'ironda dini. Yego, ako ni akadefu. Ikindi nituvuga umuntu tuzajya tuvuga ibyiza tuvuge n'ibibi. Ntabwo akunda umuntu wiyemera. Ndabyumva. Nako bumva nagafata nka defo. Ariko umusore utirariye ntago arongora inkumi. Ndabizi ko atari. Mugero natwe mutwihanganira. Nirarira wikwirirwa ujya kure. Kuko kugira ngo mwemeze mwure, niba ndi Kalisa kugira ngo mwuremo Claude, nuko nyine kandi ndizi neza ko Claude ntamurusha amafaranga nagira gute, ngomba gushyiramo akantu ko kwiyemera. Ariko waruzi ko umuntu wiyemera rimwe na rimwe niyenza akiyerekana uko atari. Niyandi magambo n'abakobwa bagenzi be biyemera nagajya buza nabo. Akunda umuntu wiyerekana mu ishusho ye, bivuze ngo nawe yiyerekana mu ishusho ye. Yego. Ese muraziranye bihagije ku buryo wanahamya ko urubohera azi icyo ari cyo yanaruciyemo? Turaziranye bihagije kubera ko ntabwo nafatiye ya mbere mbyuka mu gitondo nza hano ku Maranga Family TV. Nje kuranga umuntu ntazi, ndamuzi neza, nabihagararaho n'amaguru abiri. Ikindi bijyanye n'urubohero, ubwo n'ubuzima bwiwe ku giti cye, ntabwo najya kubimubaza. Ashobora kuba yarabigerageje cyangwa se wenda atarabigerageje, kuko ibyo ntabwo nabimubajije.
kandi aramutse abonye wenda nk'umukunzi runaka ibindi bintu bakabiganiraho bakabasha guhuza, iyo ntabwo ari impamvu yatuma batabana, yajya kubigeragereza ku bandi nawe akaba yajya guca abantu nubwo yaba yarakuze. Iyo umuntu akuze ubundi ntabwo yacayo ngo bishoboke. Birakunda cyane wagana shangazi n'abandi bantu babishinzwe kudushakira imyambaro. Okay. Ese nta kindi kintu wumva kikuri ku mutima cyangwa se yaba yagutumye mbere yo kugira ngo tube twasoza, kugira ngo tube twamushyira kuri platform zacu hanyuma tube twamuranga? Kirahari cyane, kirahari ngiye kukivuga. Byambwiye ko yifuza umukunzi, ubwo nivuga umukunzi umuntu uzamubera umugabo ufite indangagaciro zijya gusa n'ize, ufite ukuntu yubahamo abantu bose, kiremwa muntu muri rusange, kandi umuntu usenga ukunda Imana. Ibindi byo ngira ngo nabivuze ibijyanye n'amadini. Ikindi akaba ari umusore utari mugufi, aba ari igikara cyangwa inzobe ntacyo bitwaye mu gihe ibindi bari kubihuza. Akaba ari umuntu wumvikana, nanone akaba ari umuntu wemera gusaba imbabazi igihe bakoseranyije, cyane ko ntazibana zidakomanya amahembe, kandi akaba ari umuntu wemera gutanga imbabazi igihe yamukoshereje. Ikindi akaba atifuza umugabo wazamuca inyuma kubera ko atabasha kubyihanganira, mbese akeneye wa muntu umwitaho nk'uko atamuca inyuma, nawe akeneye umuntu utamuca inyuma. Murakoze cyane bakunze Muranga Family TV. Uwo mukobwa muramwumvishije, afite indangagaciro nziza, ni umukobwa mwiza. Nanjye amafoto yiwe nayabonye ku ruhande, kuko nta nubwo naranga umuntu nanjye batanyeretse ngo tuzana kuri platform tubeshya. Hagira umuntu wumva umushaka, hagira umuntu wumva bakomezanya urugendo, yatwandikira. Uratwandikira uciye, urace kuri link iri muri comment, irapininze, mukandeho mwinje muri groupe ya WhatsApp. Murasangamo abandi bantu bagiye batandukanye, nabo bakobwa niho bari. Hanyuma dukomeze kugenda tubana namwe, tugiramo inyigisho, tugiramo guhugurana kwa buri mugoroba kugira ngo urugo rwe rwagenda neza. Turabashimiye. Dukomeje ukuntu umuryango wacu ukomeje kugenda ukura, haba hano kuri WhatsApp ndetse n'ahangaha kuri YouTube. Mukore share, like, mu buryo bwo kugira ngo mudusapotinge. Murakoze cyane. Ikiganiro cyacu nakagaruka, turagutumiye kandi nubona undi muntu rwose ntuzashidikanye kuza kuba waza kutureba kugira ngo tumurange. Ndetse n'abandi uramutse ufite umuntu wumva washimira abandi, waza ukatugana. Murakoze cyane. Murakoze cyane Kwizera, wakoze kubana natwe.